Yesu ntabwo yakwanga nugura umunyabyaha, niwe nshuti ihebuje, ntazanga kukwakira. Imana yatanze Yesu kugira ngo ducungurwe, nubwo wamuhemukiye ntazanga kukwakira. Nubwo ujya umugayisha ntazakwirengagiza. Mwese ngo Uwiteka abahire. Dushimye Imana cyane ko yabanye natwe ndetse ikaba yabanye namwe, tukaba tugihumeka, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Muri uyu mwanya tugiye kwigana ijambo ry'Imana. Mbere y'uko dukomeza twigana ijambo ry'Imana, reka dusenge maze dukomeze. Data wa twese udukunda cyane uri mu ijuru, tugushimiye ubuntu n'imbabazi byawe bidahwema kubana natwe, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Utwongereye kurama, duhe n'amahirwe yo kongera kwizuza nawe, bityo nuboneka tuzishimire kugusanganira. Ngaho turakuraritse kugira ngo ubwo tugiye kwigana n'abawe, ijambo ryawe rigira umwanya mu mitima yacu, kugira ngo niridutunganiriza kuzakubona ubwo uzaba ugarutse, ukazaturinda kuzazimirira muri iyi si mbi, ahubwo ukazaduha gutaha iwawe tuzashima urukundo rwawe. Ngaho ngwino ubane natwe ubwo tugiye kuvuga ijambo ryawe, natwe ubanze watweza, kugira ngo ari abumva ari natwe tugiye kuvuga, twese ridukirize hamwe dushima urukundo rwawe. Ngaho ibyo ukunda n'ibyo ushima bikomeze bibane natwe, mu izina rya Yesu, amen. Twongeye kubasuhuza nanone ngo Uwiteka abahire. Tunejejwe n'uyu mwanya nanone twongeye kubona kugira ngo twigane ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana yandikishije nk'uko byanditse mu gitabo cy'urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo. Ijambo ritubwira ngo ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu, kumutunganya, kugira ngo umuntu w'Imana aba afite ibimukwiriye byose. Ni kuri iyo mpamvu rero tugiye kwigana ijambo ry'Imana muri aya masaha. Twifuza ko buri muntu wese yakurikirana, cyane cyane ababyeyi hamwe n'abana, kugira ngo twese ridufashirize hamwe. Tugiye kwigana ijambo riri kutubwira ngo kurerera ijuru. Ni umugambi w'Imana ndetse n'impano y'Imana ko ariyo ihuza umugabo n'umugore, ndetse ni umugambi wayo guhereza umugabo n'umugore umwana, kuko nta handi hera hirabura ushobora kubona, nta ruganda ruriho ku isi rushobora kugukorera umwana. Bityo abenshi cyane baranabyifuza ariko ntibabibone, abandi babishaka igihe kirekire bakabibona mu gihe gikwiriye Imana yabigennye. Niyo mpamvu iyo ugize amahirwe ukabona uwo murwubakana, kandi nanone by'umwihariko mukagira amahirwe mukabona umwana, ni umugisha nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira. Ijambo ry'Imana ritwereka neza yuko kubyara ari umugisha, ndetse ni n'impano ngo ibe ikomotse ku Uwiteka, nk'uko tubisoma mu gitabo cya Zaburi 127. Reka dusome iryo somo, twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira maze dukomeze. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo iki muri iki gitabo? Hari umwanda uturuka ku Uwiteka, kandi imbuto z'inda nizo ngororano atanga. Byumvikane neza yuko ubwo tubonye yuko abana ari umwanda uturuka ku Uwiteka, uwo bakomokaho byumvikane ko aba ari intize tuba duhawe, kandi iteka ryose iyo uramutse utijwe ikintu
wirinda kugifata nabi kugira ngo nyiracyo ataza kongera kukigusaba maze agasanga wagifashe ukundi, nuko bikamubabaza kandi nawe ukaba ugiriyemo igihombo gikomeye. Niyo mpamvu muri aya masaha dushaka kwigana iryo jambo riri kutubwira ngo kurerera ijuru. Tugomba kurerera ijuru abana twahawe, kubera ko atari abacu ngo tubigengeho, ndetse yemwe ubwacu natwe ntituri abacu ngo twigenge. Niyo mpamvu mu gitabo cyitwa Uwifuzwa ibihe byose, bitewe n'uko abana atari abacu tudakwiriye kubafata uko twishakiye, harimo amagambo akurikira dushaka gusoma muri iki gitabo cyitwa Uwifuzwa ibihe byose, kuri paje yaho ya 510. Reka tugire amagambo tuhasoma twihuta. Paje ya 510 twihuta, turashaka kuhasoma amagambo akurikira. Haranditse ngo il faut que les pères et les mères considèrent leurs enfants comme de jeunes membres de la famille du Seigneur, confiés à leurs soins. Leur devoir est de donner à ces petits une éducation qui les prépare pour le ciel, de leur transmettre des leçons apprises du Christ. Et cela dans les mesures où de jeunes esprits peuvent le recevoir. Il faut leur découvrir peu à peu la beauté des principes divins. Ainsi, le foyer chrétien devient une école où les parents sont des maîtres travaillant sous la direction du grand instructeur. Haratubwiye ngo birakwiye yuko abagabo n'abagore bafata abana babo nk'abagize umuryango wa Nyagasani babahawe, kugira ngo babahereze uburezi bubategurira kuzaba mu ijuru. Harakomeje hati kugira ngo babahe inyigisho nabo ubwabo bigiye kuri Kristo, mu buryo intekerezo z'abo bana zishobora kwakira izo nyigisho. Ababyeyi bakwiriye kubahishurira ruto ni ruto, cyangwa se buhoro buhoro, ubwiza bw'amahame mvajuru. Ubwo nibwo umuryango wa Kristo uba uhindutse ishuri, aho ababyeyi aba ari abigisha, baba bayobowe n'umwigisha mukuru. Ndatekereza neza yuko mwese aya magambo muyumvise. Batubwiye neza yuko bikwiriye ko ababyeyi bafata abana babo nk'abagize umuryango w'ijuru. Ubwo byumvikane yuko ntabwo ari abacu, kandi ngo babahawe kugira ngo babahereze uburezi bubategurira kuzaba mu ijuru, ndetse kandi ngo bagomba kubahereza ibyigisho nabo ubwabo bigiye kuri Kristo. Kuri ahangaha turi buze gukomeza, ubwo dusabwe kurerera ijuru, kandi tukaba tubonye neza yuko kugira ngo aba bana tubahabwe, tuba twabahawe n'ijuru, tugomba kongera kubarera nk'uko ijuru rishaka. Batubwiye neza yuko ari ngombwa yuko ababyeyi babahereza ibyigisho bigiye kuri Kristo. Bityo biramutse umubyeyi atarigeze nawe yigira ku birenge bya Kristo, nta kintu aba afite cyo guhereza umwana. Niyo mpamvu muri iki gitabo n'ubundi twababwiye ko turi buze kugerageza nkaho twihuta. Muri iki gitabo bigaragara neza yuko kugira ngo uburezi bugire ireme, kugira ngo uburezi bugire urufatiro rwiza, abana bacu uko twifuza ko bagira imico myiza, baba beza, bisaba kugira ngo ababyeyi bo ubwabo babe baramaze kunyura mu ishuri rya Kristo. Ngaho reka twifashishe nanone igitabo kiri hano aha iruhande rwanjye, igitabo cyitwa Child Guidance, cyangwa se ubuyobozi bw'abana. Haratubwiye ngo ni kuri paje yaho ya 27. Haratubwiye
The early training of children is a subject that all should carefully study. Gutoza abana hakiri kare ni icyigisho abantu bose bakwiye kwiga bitondeye. We need to make the education of our children a business. Erega yemwe uburezi bw'abana bacu dukwiriye kubukora nk'urucuruzo cyangwa se nk'ibikorwa byacu. For their salvation depends largely upon the education given them in childhood. Bitewe nuko agakiza kabo gatewe umugabane munini n'uburezi bahawe uhereye mu bwana bwabo. Hepfo, parents and guardians must themselves maintain purity of heart and life. Ababyeyi ndetse n'abashinzwe kureberera abana bagomba bo ubwabo kugumana ukubonera cyangwa se bagomba kuba bafite kubonera k'umutima ndetse n'uk'ubugingo. If they desire their children to be pure, niba nabo bifuza yuko abana babo baba imbonera. Ni ikidashoboka yuko umuntu yakwifuza yuko umwana aba mwiza nawe ubwo adashaka kuba mwiza. Niba dushaka abana bacu yuko baba imbonera, natwe ubwacu ngo dukwiriye kuba twaba imbonera nk'ababyeyi. Then hepfo, as fathers and mothers we should train and discipline ourselves. Nk'ababyeyi b'abagabo ndetse n'ababyeyi b'abamama dukwiriye kwitoza ndetse no kugira ikinyabupfura twebwe ubwacu. Then as teachers in the home, nk'abarimu mu muryango, we can train our children. Ubwo nibwo tuzashobora natwe gutoza abana bacu, preparing them for the immortal inheritance, maze tukabategurira kuzabona umurage wo kudapfa. Hangaha nk'ababyeyi twumvishe ikivi gikomeye dufite. Ni iby'ukuri yuko buri mubyeyi wese wabyaye yifuza kugira umwana mwiza. Ni iby'ukuri yuko ufite umwana mwiza aba afite umunezero, ariko kirazira gushaka umwana mwiza nawe ubwawe udashaka kuba mwiza. Ni nko gushaka gusarura aho utigeze ubiba. Icyo rero ntigishoboka. Niyo mpamvu muri iki cyigisho turi buze kureba hamwe uburyo ababyeyi bakwiriye kwita ku bana babo, ndetse n'uburyo bashobora kubaha uburezi bufite ireme, ndetse turi buze kureba n'ibishobora kubangamira uburezi bw'abana cyangwa se uburezi ku bana. Reka tukiri aho ngaho dusome igitabo cyitwa Inama zigirwa itorero, page ya 423. Muri kano gatabo ka connexion gatoya icyigisho ndibuze kukibabwira, page 423 atubwiye andi magambo atubwiye ati ni mu cyigisho kiri kutubwira ngo ikinyabupfura n'uburezi bikwiriye abana bacu. Aratubwiye ngo les parents doivent être des modèles de vérité car c'est un précepte qu'il faut inculquer à l'enfant chaque jour. Baratubwiye ngo ababyeyi bakwiriye kuba icyitegererezo cy'ukuri kuko ari ryo hame bagomba kwigisha abana babo buri munsi. Kirazira niba uri umubyeyi utari umunyakuri kwitega ngo umwana wawe azaba umunyakuri. Ibyo ngibyo ni ugutegereza icyo utazigera ubona. Hepfo, les principes de la droiture doivent régir toutes les affaires de leur vie. Amahame yo gutungana agomba kuyobora ibikorwa byabo, by'imibereho yabo, en particulier l'éducation et la formation du caractère de leurs enfants. By'umwihariko uburezi ndetse no kurema imico by'abana babo.
ngibyo ibintu by'umwihariko ngo bigomba kuba amahame ayobora ibikorwa byabo bya buri munsi by'imibereho yabo. Rero babyeyi, murumva neza yuko hari ikivi kiremereye gikomeye dusabwa nk'ababyeyi kugira ngo n'abana bacu bazabe beza nk'uko tubyifuza. Noneho turaza gusoma paje imwe mu gitabo cyitwa n'ubundi inama zigirwa itorero, maze tuze kwihutira cyane ku tugingo twagerageje gukusanya mu bitabo bimwe na bimwe arizo zimwe mu mbogamizi zibera imbogamizi uburezi bw'abana. Reka dusome muri kino gitabo n'ubundi cy'inama zigirwa itorero, paje yaho ya 437, maze twumve muri ubwo burezi bw'abana ibyo bagomba guhabwa nibimeze bite, kuko tumaze dukomeza dusoma n'ayo magambo ari mu gitabo cyitwa inama zigirwa itorero, paje yaho ya 437 hatubwiye hatya hati n'ubundi ni muri cya cyigisho twababwiye cyitwa uburezi bwa gikirisito. Hatubwiyemo aya magambo akurikira ngo Dieu nous convie solennellement à élever nos enfants pour lui et non pour le monde. Imana idusaba ko turera abana bacu tukabarerera Imana atari ukubarerera isi. À leur apprendre à ne pas s'unir à ce dernier. Tukabigisha kutiyunga n'isi, mais à aimer, à craindre Dieu et à garder ses commandements. Ahubwo tukabigisha gukunda, kubaha Imana ndetse no gukomeza amategeko yayo. Les enfants doivent être pénétrés de l'idée qu'ils ont été formés à l'image de Dieu. Abana bakwiriye gucengezwa n'igitekerezo yuko baremwe ku ishusho y'Imana, iyo muremyi wabo, et que le Christ est le modèle d'après lequel ils doivent être façonnés. Kandi bakigishwa yuko Kristo ari we cyitegererezo bakwiriye kwigana. Il faudrait accorder une plus grande attention à l'éducation qui communique la connaissance et qui contribue à amener la vie et le caractère à la ressemblance divine. Ratubwiye ngo kandi hagomba kwitabwa cyane ku burezi buzana ubumenyi kandi bugatanga bukazana ubugingo ndetse n'imico isa n'iy'ijuru. Ngayo amagambo twari dushaka gusoma ahangaha. Byumvikane neza yuko ngizi inyigisho ababyeyi bagomba guha abana babo. Igitabo kitubwiye neza yuko abana bakwiriye kwigishwa kutiyunga n'isi, kandi ijambo ry'Imana ritubwiye neza yuko dukwiriye kubarera, tukabarerera Imana atari kubarerera isi, kandi dukwiriye kubigisha gukunda ndetse no kubaha Imana no kubaha amategeko yayo. Niyo mpamvu iyo bigeze ahangaha ababyeyi benshi iyi nshingano yo kurera abana babo bakabaha uburezi nk'ubu ngubu, bajya birengagiza iyi nshingano ikomeye cyane, maze bagasa n'abayihigikiye ku bandi cyangwa se ababwiriza, maze ukumva ababyeyi akenshi arakubwiye ati wazaza n'umwana wanjye nawe ukamunyigishiriza, ariko mu bigaragara inshingano yatarigeze ayisohoza, yarayirengagije. Ariko ntabwo umubyeyi yakwirengagiza inshingano yo kwigisha abana Imana yamuhaye ngo ategereze yuko hari undi uzabigisha, kuko kwirengagiza iyo nshingano byonyine Imana izabimubaza ku munsi w'urubanza. Ariho muri kino gitabo n'ubundi cyitwa Child Guidance cyangwa se ubuyobozi ku bana, hatubwiye aya magambo kuri paje ya 22.
hatubwiye ngo many who profess to be followers of Christ are sadly neglectful of home duties. Abenshi bavuga yuko bakurikira Kristo birengagiza mu buryo bubabaje inshingano zo mu rugo. They do not perceive the sacred importance of the trust which God has placed in their hands. Aratubwiye ngo ntabwo bajya basobanukirwa cyangwa se ntibajya babona umumaro wo kwera kw'ikibitsanyo Imana yabashyize mu biganza, to so mold the characters of their children that they will have the moral stamina to resist the many temptations that ensnare the feet of youth. Aratubwiye ngo ntabwo bajya basobanukirwa n'umurimo n'umumaro wo kwera kw'ikibitsanyo Imana yabashyize mu biganza, aricyo cyo kurema imico y'abana babo kugira ngo bibahe imbaraga z'ubwenge zababashisha guhangana n'ibishuko bitega ibirenge by'urubyiruko. Rero murumva neza yuko hari abantu benshi ndetse b'ababyeyi bavuga yuko bakurikira Kristo, ariko bakaba baringarengagije mu buryo bubabaje cyane ndetse buteye n'agahinda kwita ku nyigisho bagomba guha abana babo, ariho bavuze ahangaha ngo ni inshingano zo mu rugo. Bityo ibyo ngibyo yaramutse ubigenje uko nguko uba wirengagije inshingano ikomeye Imana yaguhaye, aricyo cya kibitsanyo aribo b'abana. Twabonye Imana ije yemera guhereza umubyeyi, yewe nta n'uruhare yabigizemo nk'uko twatangiye tubibona, kuko nta ruganda yakuramo umwana. Ibaye hari uruganda ruhari, yewe n'abafite amafaranga bagombye kuzajya bajya kugura abana, ariko tubona benshi bariho yewe ari n'abatunzi ariko badafite abana. Niyo mpamvu ku muntu wari wese wagize amahirwe yo kubona umwana agomba kumenya inshingano ikomeye Imana yamuhaye, ko agomba kumurerera Imana kugira ngo azanamugarurire Imana. Ngaho turakomeza na twa tugingo n'ubundi tugaragariza neza yuko inkomyi cyangwa se ibijya bituma uburezi bw'abana bitagenda neza, twari twamaze kubisoma ariko turongera n'ubundi tubibabwire. Icya mbere ni ukutumvikana hagati y'ababyeyi cyangwa se kudakundana hagati yabo. Kuri iyi ngingo turaza n'ubundi gusa naho dutanze ubusobanuro twihuta kuko tutari buze gusoma byinshi. Igihe icyo ari cyo cyose ababyeyi mu muryango, umubyeyi w'umugabo n'umubyeyi w'umugore, igihe cyose baramutse muri bo bafite kutumvikana cyangwa se kudakunda nabo ubwabo, bijya bigira ingaruka ku bana mu buryo bukurikira. Niho uzajya usanga umwana wenda se yaragize amahirwe yo kuba nawe ubwe afite igitekerezo cyo kuba yakiza ababyeyi, yakumva ushobora kuba abogamiye mu ruhande rutari rwiza, iyo agerageje gutanga igitekerezo cyakosora umwe mu babyeyi, wenda se no gukosora umubyeyi umwe w'umugabo, ajya ahinduka umwanzi we. Bityo umugabo akaba yavuga yuko umwana asigaye afatanije na nyina kumurwanya. Niho bijya biviramo n'abana mu by'ukuri gusa naho akuza afite ubwihebe, yumva yuko ababyeyi be nta rukundo bamufitiye. Iki ngiki nacyo mu by'ukuri kirakomeye. Niyo mpamvu niba dushaka kugira abana twumva twishimiye kandi dushaka ko bagira imico myiza hagati y'umugabo n'umugore, bagomba guharanira ubwumvikane uko byaba biri kose ku giciro cyose byabasaba. Ikindi cya kabiri ni abana n'ubundi uburezi bwabo bujya busigingizwa cyangwa se imico yabo ikagenda nabi bijyaniranye n'aho batuye. Niyo mpamvu mu gitabo cyitwa Inama Zigirwa Itorero n'ubundi
bavuze yuko ababyeyi bubaha Imana, wenda reka nayo tuyasome agasubi gatoya. Ababyeyi bubaha Imana bavuzemo aya magambo kuri paje ya 420, baravuze ngo neretswe yuko Imana était montré que lorsque des parents qui craignent Dieu veulent corriger leurs enfants, ils devraient étudier leur caractère et leur tempérament afin de connaître leurs besoins. Baranditse ngo neretswe yuko ababyeyi bubaha Imana bashaka gukosora abana babo bagomba kwiga imico yabo, bakiga ibyiyumviro byabo kugira ngo bamenye amakene yabo. Niyo mpamvu umubyeyi utageze kuri iki ngiki ni ukuri ngo amenye amakene y'umwana, ni ukuri ngo yige imico y'umwana ndetse n'ibyiyumviro bye, ntabwo ashobora kumwerekeza mu nzira nziza. Ariho kuri kano kagingo wavuze ngo aho umwana arererwa, ahantu tuba haratwanduza, environnement tubamo, abana umwana akunda kubamo, ese ishuri yigamo, aho ngaho hose aba afite uruhare rwo kumwanduza. Niyo mpamvu kugira ngo uzamenye aho umukosora uhereye, ugomba kubanza wiga imico ye kandi ukiga n'imico y'aho akunda kumara igihe kirekire. Ibyo ngibyo byagufasha kugira ngo umwana umuhereze uburezi bukwiriye, bityo nawe abe umwana mwiza wishimirwa mu muryango kandi wakwishimirwa n'ahandi. Tugeze ku ngingo ya gatatu, ni ingingo iri kutubwira ngo imirire. N'imirire umwana nawe arya iramwangiriza. Niyo mpamvu mu burezi bw'abana nk'uko turi kwiga kurerera ijuru, iyi mirire umwana arya aramutse ariye neza byatuma agira n'imico myiza, kandi aramutse ariye nabi byatuma agira imico itari myiza. Icyitegererezo muzagisoma mu gitabo cy'abacamanza, igice cyaho ni icya 13, niho muzasoma amategeko cyangwa se amabwiriza marayika yahaye umubyeyi wagombaga kubyara witwa Samusoni. Yabwiwe aya mategeko cyangwa se aya mabwiriza, kuko tutari busome iyo nkuru yose, reka tugerageze gusomamo ayo magambo magufiya, mwumve ibintu yabwiwe, ari byo ibi bikurikira mu gitabo cy'abacamanza igice ni icya 13. Katuhagere igice cya 13, ndaza kubabwira umurongo nibura nshaka gusoma mpageze, kuko ntashaka gusoma imirongo miremire kuri iyi ngingo. Igice cya 13 ndasoma ku murongo waho yego ku murongo wa 3 n'uwa 4 haratubwiye ngo, igice cya 13 umurongo wa 3 n'uwa 4 haratubwiye ngo, marayika w'Uwiteka yiyereka uwo mugore aramubwira ati, dore uri ingumba ntiwigeze kubyara, ariko uzasama inda ubyara umwana w'umuhungu, nuko ndakwinginze wirinde kunywa vino cyangwa igisindisha, kandi ntukarye ikintu cyose gihumanya. Iyo mpamvu ahangaha kuri iyi ngingo ijyaniranye n'imirire, marayika w'Uwiteka yabwiye uyu mubyeyi yuko adakwiriye kurya igisindisha ndetse adakwiriye kunywa vino, kandi ngo ntakwiriye no kurya ikintu icyo ari cyo cyose gihumanya. Impamvu ni iki? Nuko uhereye umubyeyi atwita umwana yangirikira mu nda bijyaniranye n'ibyo umubyeyi yariye, kandi umwana akomeza kwangirika anageze hanze, yageze ku isi akomeza kwangirika n'ubundi binyuze mu byo yakomeje kugaburirwa. Niyo mpamvu mu gitabo cyitwa intekerezo n'iby'umwuka bihagaze neza bavuze iki ngiki, ariyo magambo dushaka gusoma twihuta. Muri iki gitabo baravuze ngo kuri 136 intekerezo n'iby'umwuka bihagaze neza 136 ni umuzingo waho wa mbere, haratubwiye ngo, si la mère s'attache fermement à de beaux principes, si elle pratique la tempérance et cultive l'abnégation,
Si elle est aimable et bienveillante, elle peut transmettre à son enfant ce précieux trait de caractère. Haratubwiye ngo niba umubyeyi yiziritse ku mahame meza, niba ashyira mu bikorwa ukwirinda, akimenyereza ukwiyanga cyangwa se kwigomwa, niba akunda kandi akaba ari umugiraneza, iyo mico y'agaciro ashobora kuyanduza umwana we. Murumva neza yuko ababyeyi bafite ikivi kinini cy'uburyo bitwara, kandi ibyo ngibyo baramutse ngo bagize amahame meza abagenga, bagashyira no kwirinda mu bikorwa, ndetse bakimenyereza kwiyanga cyangwa kwiyanga, ndetse bakaba bakunda ndetse ari abagwaneza, iyo mico bayiraga abana babo. Rero reka babyeyi tumenye neza yuko dufite ikivi kinini, ari cyo cyo gutegurira abana ndetse no kubaraga imico myiza, bityo tuteye kujya twitega yuko abana batubera beza ariko natwe ubwacu twaranze kuba beza. Ndakomeza noneho ku kandi kagingo kuko turi gushaka kwihuta cyane. Ngaho ku kagingo noneho ka kane ariko kari kutubwira ngo gucyaha umwana nabi. Ni ikosa rikomeye cyane, ni ikosa rikomeye cyane guhana umwana nabi, kubera ko umwana ashobora gukosa wenda se bitewe no kutamenya. Igihe icyo ari cyo cyose uramutse umuhannye nabi, ashobora kuba yari gukosorwa neza, nuko bikamuviramo ubundi bumenyi, wamutwara nabi akabibonamo urukundo rukeya umufitiye. Ibyo ngibyo nabyo bikamwangiriza, bikazatuma atazigera akubera umwana muzima. Ndasoma muri kino gitabo n'ubundi cyitwa Inama Zigirwa Itorero. Muri kino gitabo cyitwa Inama Zigirwa Itorero, paje yaho ya 422, maze twihute. 422 haratubwiye ngo les enfants doivent être corrigés lorsqu'ils désobéissent à leurs parents. Abana bakwiriye gukosorwa igihe batumviye ababyeyi babo. Avant de les corriger, parents, éloignez-vous d'abord pour prier. Mbere yuko mubakosora ababyeyi, mujye hirya gatoya maze mubanze musenge. Demandez à Dieu d'adoucir et de contenir leurs sentiments et de vous montrer comment les traiter avec sagesse. Baravuze ngo musabe Imana koroshya ndetse no kuzuza ibyiyumviro byabo, ndetse no kubereka uburyo mushobora kubatwara mu buryo bw'ubwenge. Autant que je sache, jamais une telle méthode n'a échoué. Uyu ni Ellen White ari kwandika aya magambo, aravuze ngo nk'uko mbizi ntabwo abigeze bakoresha ubu buryo bigeze batsindwa. Hepfo vous ne pouvez pas faire comprendre les choses spirituelles à un enfant car le cœur des parents est plein de fureur. Aranditse ngo ntabwo mushobora kumvisha abana iby'umwuka, ntabwo ushobora kumvisha umwana iby'umwuka igihe umutima wawe ucyuzuye uburakari. Ni ikosa iki ngiki uramutse unagikoze, yewe ntabwo umwana yazigera kumva, kuko baravuze ngo ntabwo byashoboka yuko umwana umwumvisha iby'umwuka igihe cyose umutima wawe ugifite uburakari.
niyo mpamvu bavuze ngo mbere y'uko mubahana ababyeyi mujye hirya musabe Imana kugira ngo iboroshye, ngo kandi nanone ibahishurire uburyo mwatwara abo bana mu buryo bw'ubwenge. Vous devez corriger vos enfants avec amour. Mugomba gukosora abana banyu mu rukundo. Mugomba gukosora abana banyu mu rukundo. Nguku uko ababyeyi bagomba gutwara abana, bakabakosora neza, bakabasukosora mu buryo bwiza, bityo inama nziza bakaba bazumva kuko nta burakari wabagiriye. Ariho uzajya ubona ababyeyi benshi umwana akora agakosa gatoya, icyihuse bwa mbere akaba ari igitutsi, nyamara icyo gitutsi nta nyigisho ikirimo. Ubwo uko nguko umwana aba ari kumenyerezwa, ikintu cyose akoze ijambo risohoka akaba ari igitutsi, yewe nta no kumuhumuriza kuko nawe ashobora kuba bikoze bimucitse cyangwa se ubujiji bitewe no kutamenya ibyo byose, kutabyitaho, ahubwo icyo akoze cyose ukihutira kumubwira ijambo ribi, nawe bizamujyamo, nawe abazabyara nuko nguko azabagenza. Niyo mpamvu dusabwa kugira ngo abana bacu kugira ngo bazabe beza tukwiriye kubigiramo amakenga. Ndumva kuri ako kagingo nako havuyeho, noneho nihutira ku kagingo ka nyuma, ariko kudatoza umwana umurimo. Ni ikosa rikomeye cyane kureka umwana akiberaho mu bunebwe. Ni ikosa rikomeye cyane kumureka agakura nta murimo azi w'amaboko. Umwana akwiriye gutozwa gukora uhereye akiri umwana, igihe cyose amaze kumenya ubwenge bwo kuba hari icyo yafata. Wajya unamutuma akantu gatoya kajyaniranye n'imyaka ye n'ibyo yashobora gufata, akakakuzanira, bityo akamenya ko kubaho muri buno buzima ari ukubera abandi ingirakamaro. Iryo somo agomba kuryiga akiri umwana. Niyo mpamvu kuri aka kagingo kajyaniranye no gutoza abana umurimo, ndetse gatoya wenda ntarakajyaho, kuri iriya ngingo ijyaniranye no gucyaha, niho ababyeyi benshi mu ngingo ziranga uburezi bwiza bajya bihutira gukora iya nyuma birengagije izibanza. Umwana ugomba kumwigisha, yewe ukamutoza, nyuma yo kumutoza ukamumenyereza, hanyuma yo kumumenyereza igihe yakosheje bya bindi wamwigishije, wamutoje ndetse wamumenyereje, igihe yabikosheje ugomba kumucyaha. Nyuma yo kumucyaha, intambwe ya nyuma niyo iza ariyo guhana. Ntabwo intambwe ya nyuma ababyeyi bakunda gukora yo guhana ariyo yagakwiriye kubanza, ndetse n'igihe bahannye bagahana nabi, ariko kwa kundi twavuzuka. Noneho umwana agomba gucyaha ndetse akerekwa n'ikosa rye kugira ngo n'ikindi gihe atazarisubira. Ariko iyo abwiwe ijambo ritari ryiza, icyo gihe bimuviramo ikintu kitari cyiza, ndetse akaba atazigera aba umuntu utandamutse kuko yakoze ikosa ntiyabona umukosora kugira ngo n'ikindi gihe atazarisubira. Ngaho kuri kano kagingo kajyaniranye no kudatoza umwana umurimo, muri kino gitabo n'ubundi cyitwa Inama zigirwa itorero, kuri paje yaho ya 417 hariho aya magambo atubwira atya ati, 417 hari amagambo turi wasome atubwira atya ati, haranditse ngo on ne devrait tolérer ou encourager l'oisiveté chez les enfants car elle devient bientôt une habitude. Baranditse ngo ntabwo twagombye na rimwe
gutera abana akanyabugabo cyangwa se kubareka ngo bibere mu bunebwe, kuko ibyo ngibyo bidatinze vuba bizababera akamenyero. Ntabwo dukwiriye gutuma abana, ngo ntidukwiriye gucira akaruru utega na gato kureka abana ngo bibere mu bunebwe, kuko ibyo ngibyo byazatuma vuba bidatinze byazabahindukira akamenyero. Ariho haruguru bavuze amagambo akomeye cyane, bavuze ngo une femme se fait aussi un sérieux dommage quand elle se charge à la fois de son travail et du leur. Baranditse ngo umubyeyi w'umugore abakoze amakosa akomeye cyangwa abakoze ikintu kibi gikomeye iyo akora imirimo ye imugenewe kandi agakora n'imirimo yabe. Hepfo ka elle porte de l'eau et du bois prend même la hache pour couper ce dernier, tandis que son mari et ses fils sont assis près du feu bavarda agréablement. Baravuze ngo umubyeyi w'umugore abakoze ikintu gikomeye kibi iyo akoze imirimo ye imureba kandi agakora n'ireba iyabe. Igihe ari ujya kuvoma amazi akazana inkwi, igihe ari we ujya kuvoma amazi akazana inkwi, ndetse akaba ari unafata ishoka kugira ngo yase izo nkwi, mu gihe umugabo we n'abahungu be cyangwa se n'abana be bari kwiyotera umuriro bari gusakuza. Il n'a jamais été dans le plan de Dieu que les femmes et les mères sont les esclaves de leur famille. Ntibyigeze biba umugambi w'Imana yuko abagore cyangwa se ababyeyi b'abamama bahinduka abacakara b'umuryango. Hepfo Maintes mères est surmenée par des tracas du ménage alors que ses enfants ne sont pas habitués à prendre leur part des soucis domestiques. Baravuze ngo ababyeyi benshi bajya barushywa cyane n'ibyo mu rugo, mu gihe abana babo batigeze bamenyerezwa kugira uruhare mu mirimo yo mu rugo. Noneho hepfo bavuze ikintu gikomeye kiye kivamo, baravuze ngo le résultat est que le vieilli meurt prématurément. Umusaruro uba uko umubyeyi yaje asaza ndetse agapfa imburagihe. Laissant ses enfants au moment même où sa présence serait le prix nécessaire pour guider leur pas inexpérimenté. Baravuze ngo umusaruro uba uko umubyeyi asazira imburagihe ndetse agapfira imburagihe, agasiga abana be igihe impagarike yari ikenewe kugira ngo iyobore intambwe zabo zidafite inararibonye. Murumva ikintu gikomeye cyane kijya kiva muri uku kutamenyereza abana imirimo, ngo igihe umubyeyi agenda akikorera inshingano ze akikorera n'inshingano zabe, nuko ibyo ngibyo kandi ibyo ngibyo akabikora ngo kubera yuko abana batigeze bamenyerezwa kugira uruhare mu mirimo yo mu rugo. Ni ikosa rikomeye rero ababyeyi bakwiriye gutoza abana kwimenyereza imirimo yo mu rugo. Ese ni ukoza ibyombo, ese ni uguteka. Igihe cyose uri kubona ko ageze mu myaka nawe hari ibyo yashobora gukora, ko muri kino gitabo cyo amagambo ntari buze gusoma baravuze ngo mu myaka 8 kugera kuri 12 ngo ababyeyi bakwiriye kwigisha abana babo kwita ku gakiza kabo bwite. Mu gihe cy'imyaka 8 na 12 ababyeyi bakwiriye kwigisha abana babo kwita ku gakiza kabo bwite. Rero reka duse naho twerekera ku musozo, twongere
tumenye neza yuko abana twahawe atari abacu kugira ngo tubigengeho, kandi uko twabatwaye kose ndetse na buri gikorwa cyose dukora turi kumwe nabo byandikwa n'ijuru. Niyo mpamvu tuzanabibazwa, niyo mpamvu dukwiriye kuba maso, tukabaha uburezi bukwiriye buzatuma barabagirana mu bikari by'ijuru. Ngaho tudatinze, reka twerekere ku musozo, dusaba Imana kugira ngo idufashe, itwumvishe ibirenze ibi ngibi, kandi tuzirikane neza yuko inshingano yacu idashingiye nk'uko babivuze hano muri kino gitabo. Baravuze ngo ntabwo inshingano y'ababyeyi ishingiye ku yo kumenya amakene y'iby'umubiri kw'abana babo. Wumve niba wabahagije byonyine. Kuri iyi paji ya 420 niho bavuze ngo ababyeyi benshi bajya bahangayikishwa gusa n'iby'uyu mubiri by'abana babo. Ngo baravuze ngo certains parents ont les soucis matériels de leurs enfants. Bajya bahangayikishwa n'iby'umubiri by'abana babo, ils les soignent avec amour. Bajya babitaho, bajya bavuzanya urukundo ka ils sont malades, igihe barwaye, et pensent qu'ils ont accompli leur devoir. Nuko bakibwira ngo yuko ubwo bamaze gusohoza inshingano. Igihe barwaye ukabitaho uturyo twiza, yewe ukabakorera igishoboka cyose igihe yarwaye, ukabitanaho urukundo, ngo nuko ukibwira yuko wasohoje inshingano. Ariko baravuze ngo c'est une erreur car leur tâche ne fait que commencer. Ariko baravuze ngo ababyeyi bibwira gutyo, ukajya uzirikana amakene y'iby'umubiri y'umwana gusa, iby'umwuka utigera ubiha agaciro ngo ubyiteho. Bavuze amagambo akomeye ngo ni ikosa rikomeye, kuko iyo amaze gukora ibyo ngibyo ntabwo inshingano uyishoje, ahubwo niho uyitangiye. Inshingano ntibishoje, ahubwo nibwo ibitangiye. Rero baravuze ngo on doit aussi se préoccuper des besoins de l'esprit. Baravuze ngo noneho ukwiriye kwita no ku makene y'iby'umwuka. Kiriye kwita no ku makene y'iby'umwuka. Yego, kwiriye kwita no ku makene y'iby'umwuka. Ngicyo icyo ababyeyi basabwa. Rero reka dusabe Imana muri aya masaha kugira ngo tuzirikane yuko abana twahawe ari umurage tuzabazwa igihe ndetse uko twabatoje ndetse n'uko twabatwaye, kugira ngo ni ukuri abana bacu ndetse natwe tuzabashe kwitabana mu bikari byo mu ijuru, nk'uko mu magambo dusorejeho muri iri somo ryo muri Yesaya hatubwiye aya magambo akurikira, niyo dusorejeho. Reka tuyasome maze tugere ku musozo w'iki cyigisho cyacu, amagambo dushatse gusorezaho aha muri Yesaya. Tuyagereho ni mu gice cyaho cya 8 niba ntihenze, mu gitabo cya 8 igice cya 8 Yesaya umurongo wa 18 niho hatubwiye ngo dore ngiyewe n'abana Uwiteka yampaye turabo kubera Abisirayeli ibimenyetso n'ibitangaza bituruka ku Uwiteka Nyiringabo utuye ku musozi wa Siyoni. Ngaho muri aya masaha twese Imana idushoboze, yongere kuduha kuzirikana yuko abana twahawe ari umwanda uturutse ku Uwiteka, kandi Uwiteka azaba tubaza, maze natwe kongere tubatware neza binyuze mu kumenya kwitegeka, nk'uko twabibonye yuko ababyeyi bakwiriye kubanza babera abana icyitegererezo kugira ngo abana nabo babone icyo babigiraho. Ngaho twese Imana idushoboze gutwara abana neza, bityo tuzagere amahirwe ndetse n'amaherezo yo kuzabana nabo mu bikari byo mu ijuru mu izina rya Yesu. Mwese abagize amahirwe yo gukurikirana ibyigisho byacu, tubifurije imigisha iva ku Mana kugira ngo ikomeze ibane namwe.
turabasaba gukanda ahanditse subscribe mu ibara ritukura kugira ngo ibyigisho byacu bizahite bibagezwaho. Nanone tukaba tubasaba kubisangiza abandi, ndetse mukaba mushobora kutugezaho igitekerezo, ikibazo, inyunganizi kuri nimero mubona muri ekara cyangwa muri screen zanyu, cyangwa se mutwandikira ahanditse comment aha hasi. Imana ikomeze ibane namwe, kandi imigisha y'Imana ndetse n'umwuka wera w'Imana akomeze yiganze mu mitima yanyu.